No kwiyoza no gushaka udufaranga. Ushobora gusya ukabona akamodoka kakuguye gahise kakujyana igikunda. Uvayo uvuga ngo nagusyaga, mfite inshingano zo kwisubirayo. Ikibazo manje nanjye nagezeyo ma. Nagezeyo ma. Abantu bose barabizi ko nagezeyo ma. Narafunguye ma. Navuyeyo ndi seriye. Byagenze ute nyine kugira njyewe se bamfatiye hariya mu mujyi ma. Abapolisi igihe yigeze kugenda mo haruguru, abapolisi baramfata barambwira ngo kubera utagenda kwiga, bahita bavuga ngo bakamuhamagaza akamodoka kamujyana, baragahamagaza bahita banjyana. Bakujyana wenyine se bakujyanye n'abandi bana? N'abandi bana ni Babuji. Ni Babuji mwe muri kumwe? Urambeshye. Yego. Babuji mwe muri kumwe? Mwezinga 5. Urambeshye. Urahereza n'akami twumva. Kami wewe ntabwo wagiye igikona. Njye ntaho nagiye. Ariko njye numva bavuga ngo Babuji hari igihe yajyanaga Kibebe ngo mu mujyi ngo bakajyana ahandi hantu ngo bakanywa itabi n'ibyuma. Rero ntibadusobanurire impamvu. Hereza banza uhereze uyu nguyu avuga ukuntu yanyweye itabi. Uvuga ukuntu wanyweye itabi wumvaga rimeze gute? Wumvaga rimeze neza. Ariko naryo impamvu yari arimo. Kandi turi kumwe ariko. Wumvaga rimeze gute? Mumeze bite? Tumeze neza. Kami nawe umeze neza? Nese uyu munsi ko umuntu wagize isoni? Kuko ndi mu bantu benshi. Kubera ko hari abantu benshi. Kandi uri n'umukobwa. Tibebe amakuru yawe? Meza. Harya witwa nde? Nitanga Fabrice. Hano mbazaniye none na cya kirara cyanjye bita Babuji. Babuji amakuru yawe? Sawa. Ni sawa? Kabisa. Iminsi myinshi kabisa. Duhuye turi muri vacances noneho. Wasubiye ku ishuri? Yes. Uri kwiga he? Sainte Famille. Sasa rero ngiye kubahereza mikoro mu bari mwebwe mutuganiriza, sibyo? Murabishobora se? Turabishobora. Nyihereze nde muri mwebwe? Babuji cyangwa Kamikazi? Kamikazi ni umuruto. Ni umuruto. Okay. Ubwo n'abandi urajya ubashyiraho nyine bavuge twese tugiye kuganira. Tuganire ku kirere. Njye nashakaga ko tuganira kuri cya gikorwa twashakaga gukora. None cya gikorwa mwashaka gukora rero byagenze gute, byarangiye gute? Mwaragikomeje cyangwa mwararekeye? Iwe rero nari ndi kumugira inama ngo azajye kwiga, we akajya avuga ati ndashaka kuzajya yoza imodoka, ariko njyewe ntabwo nzi ukuntu byahise bigenda. Ngahereza na mikoro Babuji atubwire. Sawa kabisa. Igikorwa cyarakomeje. Cyarakomeje se kwiga nyine warabiretse? Kwiga byo ndiga. N'igikorwa cyarakomeje. Aha ibyo bintu rero bifatanya gute Babuji? Banumva ko nyine nindangiza kwiga nzakomeza umushinga wanjye. None se nyine kandi ubwiye ko umushinga wanakomeje mu gihe uri kwiga, nari nibaje nyine umushinga uwufatanya gute koza imodoka no kwiga? Oya, amasomo niyo ari imbere cyane. Ubwo ngubwo umushinga rero wese uhagarika. Okay. Ubwo rero inama nuze yakugiraga Kamikazi warayikurikiye? Narayikurikije cyane. Kami wumvise se kuri umuntu w'umugabo? Uri umuntu w'umugabo Babuji nawe kora mu kiganza cya Kamikazi. Umuntu w'umugabo. Sawa. Sawa. Bebe noneho rero wowe bimeze bite? Meza. Wowe nyine umushinga wowe ufite ni uwuhe muri iki gihe muri vacances uri gukora iki? Muri vacances mba dukwikinira, mba dushaka kwiga imodoka no kwiyoza no gushaka udufaranga. No gushaka udufaranga? Ubwo se umwana ungana nkawe ushaka amafaranga gute? Oya, no gushaka amafaranga yo gusirisha mesanse. Yo gusirisha mesanse? Hehe. Hariya umuhanda ujyana Sainte Famille hepfo gatoya hari ahantu bashyirira mesanse. None se ho nyine uri gushaka esanse nyine yo gushyira mu ki, yo gushyira hehe? Imodoka, mu imodoka. Imodoka se urayigira? Iba heza? Kwa papa. Wajyana. Yego. Wowe tugira imodoka. Yego. Kwa papa dufite ikimoto. Okay, nka noneho rero Kami na Babuji. Ubushize rero twari twaganiriye tugira ikiganiro cyiza n'abantu baragikunda, sibyo? Rero ndashaka n'uyu munsi rero ko mutubwira niki muri gukora muri iyi minsi kugira ngo mubeho, ko muri no musigaye munasa neza, byagenze gute, niki cyane? Muri iyi minsi kwa turi kwiga, ariko habaye mu kwibuka tuba turuhutse kuko tuzatangiye ku itariki 21 z'ukwa 4 2025. Babuji none wasigaye ari ku ishuri, none utuntu twose abatuzi. Rero nyine twagira ngo tube turuhutse natwe wenda dukomeze n'umushinga wacu ku buryo itariki zagera zo kwiga tukajya ku ishuri nta kibazo. None se bishatse kuvuga ko muri iyi minsi murimo mwakomeje umushinga wanyu muri iki gihe cya vacances? Ariko nyine ntabwo turi kuwukomeza neza nyine nuko twabuze igishoro. Nakose ubona nuko igihe cyose gishize mwabuze igishoro. Banga igishoro rero wakijyanye ku ishuri. Ku ishuri. Ega uri kubona se wakora akazi utarize, uri kubona byakugendekera ute? Inama ya Nuza Style ngahereza kandi sawa. Yewe njye ntabwo umushinga nawukomeje, ariko njyewe impamvu mubona nsa gutya, njye nasenze Imana iramfasha byose ndabibona. Ariko nyine kwiga tubishyira imbere, nyine amafaranga yari ayifite kuko twari buyagabane, yarambwiye ko ashaka kwishyura akajya kwiga, ndamubwira ati nta kibazo yishyure yigaho kugira ngo njye niga akiri gukina akora akazi. Nitumara kwiga nibwo akazi tuzagakora. Ubu ni ukuvuga ngo muri iyi minsi nta bintu by'imishinga, ni ukwikinira gusa. Nta n'ahantu muhurira se basi mukiga mugasubiramo amasomo mwiza? Aho naba nkubeshye pe. Ntabwo mujya mwiga, ntabwo mujya musubira, mugeze harya mu wa kangahe? Ndi mu wa 5. Mu wa 5, ugiye kujya mu wa 6 koko. Babuji wowe se? Njyewe se ndi mu wa 3. Ndi mu wa 3. Kubera iki se muze kama kuruta kandi mungana? Cyo kurusha amashuri kandi. Mama nusha amashuri ga nuko natigaga amasomo arancika. Ewe wari warigiriye ku muhanda. None ubu wavuye ku muhanda. Ndi kwiga. Uri kwiga uba hese none ubu? Kwiga mba mu rugo. Wasubiye mu rugo se? Yewe hari umuntu witwa Jacques yaravuze ati ngo njyewe na Ganza na Babuji na Jumongo ngo hari ngari gushaka sare ngo kazakora ngo ngakore ngo korari ngo yo kuririmba duhimbaza Imana ngo harimo no kubyina, ariko ngo kubyina neza bitari iby'abasazi, indirimbo bimwe bya kibebe. Bimwe bya kibebe ntabwo ari byo ashaka, ngo no kuzajya turirimba indirimbo zihimbaza Imana zitari biriya baba baririmba iz'isi. Ngo kandi njye na Babuji ngo azaba ayoboye ababyina. Se Babuji yabasha kuyobora? Abibasha, nabibonye kazi no kubyina. Njyewe ingeri groupe mbamo bita MVB Foundation. Ngo nguki? Groupe bita MVB Foundation. Irarenze iyo groupe, itoza abana kubyina, igatoza abantu bakuru kubyina, nta kintu ubundi itanakora. Irarenze cyane. Sa twagiye niyo nako muriso, niyo lefu y'abafo, niyo nakubitwa nakabuza kushizimenado, iyi nkanku yenyenga izikushe nizikama yanagenda ndikaza wenda babisikanwa nawo kwisi turamya so nawo dusaba so nakagatara ndetse nawo dusaba. Babuji murumva karenze se? Ngare rero wihereza na Kami na wadutema aturirimbire so tugeze ku indirimbo zo guhimbaza Imana. Twagiye. Witinya abantu. Wewe tumera nkaho badahari wana tudutamo cyangwa indirimbo urayibagiwe. Oya. Twagiye rero. Yesu ntakiri mu mva yarazutse, ubu ari mu ijuru kwa data. Yesu ntakiri mu mva yarazutse, ubu ari mu ijuru. Kwa data ubwoba ntibushire, ni muzima uba ari mu ijuru kwa data. Ye nashakaga kubaza Babu G izina rye ryo mu buhanzi ni iri. Njyewe izina ryo mu buhanzi n'icyamamare Babu G Bogege, icyamamare Bogege. Baranzi n'abantu batanze. Witwa icyamamare Bogege. Imbogege. Imbogege se. Imbogege bisobanuye umuntu w'umusitari uburenze. Icyamamare. Ese Kibebe ko mwamwimye ijambo? Kibebe wowe vuga nawe nta kibazo tugaye ijambo. Naribi. Nta kintu ushaka kuvuga nawe. Natubwire imirongo yawe nari. Ni mirongo se iyi kuririmba. Iyo mana niyo. Iyo mana niyo. Niyo. Niyo niyo niyo. Iyo niyo niyo. Iyo mana niyo. Iyo mana niyo. Iyo niyo. Iyo niyo. Iyo mana niyo. Iyo mana niyo. Niyo niyo niyo. Oh niyo niyo. Kibebe utwo nawe urenze. Ubundi se wumva impano yawe ari iyihe Kibebe? Impano yanjye. Impano. Impano. Za biswi, samusa, za keke, za yawurute, za kado. Niyo impano yawe ni kado. Nagahereza abantu bose tuziranye. Ubu ngubu n'aba ngaba. Nabo ukabatsa. Kamikazi impano yawe ni iyihe? Impano yanjye ni ukuririmba. Ukuririmba. Babu G wose. Yewe impano yanjye mfite impano ebyiri. Mfite impano yo kuririmba, mfite n'impano yo kubyina. Ubushize rero bambwiye ko ufite ngo n'impano yo gusyaga. Gusyaga birahari cyane. Ndashona cyane. Ese buriya nk'iyo umuntu asyaze nk'ikiro cy'ibyuma bamuhereza nk'ibiceri. Icyo cy'ibyuma se, icyo cy'ibyuma cyaragabanyutse. Ubu nani ni 5. Ubu na mbere cyaguraga angahe? 6. Reka genda. Ese urumva nyine ibyo bigira izihe ngaruka nyine ku musyazi? Gusyaga wenda ushobora gusyaga wenda gutyo turimo kwibuka. Ushobora gusyaga ukabona akamodoka kakuguye gahise kakujyana Igikondo. Izo ni ingaruka. Uvayo uvuga ngo nagusyaga mfite inshingano zo kwisubira. Njyewe se man, njye nanjye nagezeyo man. Nagezeyo man. Abantu bose barabizi ko nagezeyo man. Narafunguye man. Navuyeyo ndi seriye. Byagenze ute nyine kujya? Njyewe se bamfatiye hariya mu mujyi man. Uri gukora iki? Nari ndi gusabiriza, sibyo? Nari ndi gusabiriza nyine nyikira akamarine. Aho ko nyine baramfata banjyana muri la polisi iri hariya ruguru mu mujyi muri gare, banjyana Igikondo. Aho kuva nava Igikondo ubu nase mva nyine bakugeza Igikondo. So wamaze igihe kingana iki? Njye yose namaze ibyumweru 2. Ndishimye. Uri umupeti? Ese ugaba gufunganywe n'abana cyangwa gufunganywe n'abantu bakuru? Nabaga ndi mu gihodi mani n'abapeti mani. N'abandi bapeti? Igikondo se bajyana n'abana? Uyu n'uyu nguyu baramujyana. Ugeze bakujyana Igikondo wowe? Baranjyanye mba. Muhereze yatambeshye kandi uvugisha ukuri. Barahanjyanye mva Igikondo mfite uruhara. Uretse Igikondo bakujyanye se byagenze gute Kibebe? Byagenze gute? Nari ndi mu mujyi nateze bisi nsa nabi, baranzamukana ifungurikira hari igihe zinafungikira muri gare no haruguru. Abapolisi hari igihe yigeze kugendamo haruguru, abapolisi baramfata barambwira ngo kubera utagenda kwiga, bahita bavuga ngo bakamuhamagaza akamodoka kamujyana, baragahamagaza bahita banjyana. Bakujyana wenyine se bakujyana n'abandi bana? N'abandi bana ni Babu G. Ni Babu G mwe muri kumwe? Urambeshye. Yego. Babu G mwe muri kumwe? Njyewe nadaciye mu ijambo ry'uyu mwana, Njye n'umwana ahantu twahuriye. Ntabwo mwigeze mujyana, ari kukubeshya nuko wamuteye story nawe agahita ashaka kwishyura. Uno mwana rero kamubwire sibyo. Nyine bwo dukunda gutana tuvuye ku ishuri Sainte Famille, je Sainte Famille. Iyo dutanye uno mwana ndamubwira dutaye agatega bisi. Agatega bisi nakamubwira ngo bashobora kugufata. Akavuga shamani ngo narakoze mana nta muntu wamfata. Nakaba ndicire mu mujyi. Uno mwana njyewe ndarahira ko ntabwo yagiye Igikondo. Iyo waragiye Igikondo ubu sere ntabwo wajya ngo byari nibyo guseremba. Wowe reka mbikubwira akira. Amazeyo ibyumweru bitatu. Ibe urambeshye. Uri kumwe n'abandi bana? Ehe. Hanyuma umwana umwe bamwita Uwimana Christian, uwundi akamwita Sengimana Elwa. Babafatiye muri gare muri kuzerera mutagiye kwiga. Twari twagiyeyo icyo gihe kukumva ishuri riratunaniye tuhita tuhava. Muhita mujyahe? Mu mujyi. Dutega bisi. Ishuri mutega bisi. Dusa nabi turavuga ngo koci yagiye yasubira kunadukubita akadusubizayo. Reka dutega bisi dutahe. Mwumvise abapolisi bahita badufatira i Nyamirambo muri gare. Abapolisi bamaze kudufata aratubwira ngo kubera iki mutagiye kwiga, reba ariko si ngombwa umwana mayibobo. Umwana umwe uwo nguwo Olivier Christian aravuga ngo turi mayibobo, bahita batujyana Igikondo. Bahita babajyana Igikondo. Ninde wabakuje rero Igikondo? Ninde wabakuje Igikondo? Uwo mupolisi wamusabye imbabazi. Turamusaba polisi watubabari. Leta tubabwira tubabarire basi tuzaza tugenda kwiga. Arata tubabarira. Mumazeyo ibyumweru bitatu. Urwanyu ntabwo bari barababuze? Iwacu bahise bavuga ngo ntiyagiye Igikondo. Mama wawe ntabwo yagukubise utashye? Yarankubise. Yagukubise n'inkoni zingahe? Inkoni zingahe? 5. Urambeshye. Urahereza n'akami twumva. Kami wewe ntabwo wagiye Igikondo? Ntaho nagiye. Ariko njya numva bavuga ngo Babu yari igihe yajyanaga Kibebe ngo mu mujyi ngo bakajyana ahandi hantu ngo bakanywa itabi n'ibyuma. Rero ntibadusobanurire impamvu. Banza uhereze uyu nguyu ukuntu yanyweye ku itabi. Uvuga ukuntu wanyweye ku itabi wumvaga rimeze gute? Wumvaga rimeze neza. Ariko naryo impamvu yari arimo. Kandi turi kumwe ariko. Wumvaga rimeze gute? Uyu nuriya ryisariyo. Yaguze firiti arayinywa. Bose ibyo uno mwana ari kuvuga byo nyine uno mwana twagiye ku ishuri mu gitondo. Umwana arambwira ngo afite ngo firitiri ngo mushake ikibiriti ngo ayinywe. Ndamubwira ngo ibyo bintu ntabwo ari byo, ngo ntabwo ari urwo rungano wanywa ifege ungana gutya. Wowe ko wowe wumva uri mukuru ku buryo wemerewe kurinywa? Ibyuma narabinywe na kimwe kuri Noheli mu byose byose. Muhereze nawe avuge, muhereze nawe avuge. Agiye turi kwa Karebu, agiye yashatse kunywa icyuma. Ndavuga ngo kamikazi siko mama yabyumva atabirekera tugenda hariya haruguru. Wari uwo munywera itabi? Oya. Noneho tugura ji na keke. Turamanuka tuza kwa Karebu turahanywera. Muhanywera iki se? Muhanywera iki? Iyo ji Yari itunda. Yari ji y'amatunda. None se nyine ibyo byuma n'itabi ibyo mwari mwabisize mwabinywereye Mu Gahengeri. Wowe nande nande? Wowe nande nande? Nyuma bakaba turi kumwe ariko si yari nkagwa. Nawe yanyweyeho nuko ari kugucira amarenga. Akakubita akakwica. Oya, si yarinyweyeho. Ariko kuba turi kumwe na Nera hari numvise. Na cyane nacyo kinywa itabi. Oya.